ubuzima bw'iki gihe namayobera gusa. Hari abagabo benshi usanga nyine bararukubiri n'abagore babo cyangwa se banararana, nyamara akaba adashobora kuba yakorana nawe imibonano mpuzabitsina, kandi nyamara biyitwa ko ari umugore cyangwa se umugabo ndetse bisezerano. Akenshi rimwe na rimwe ukaba wanasanga mu gitanda bashyizemo umupaka, mbese bashyizemo ikibatandukanya. Aha rero ukaba wakwibaza uburyo nyine umugabo yazina ku mugore we kandi ari we wamuhisemo akamurutisha abandi bakobwa bose ndetse bari baziranye benshi cyane, akamushaka wenyine gusa. Ibi byose rero nibyo tugiye kurebera hamwe hano kuri Bushake TV mu rwego rwo kubaka neza umuryango ubereye igihugu. Mwibutse ko niba none uri mushya ushobora gukanda aho handitse subscribe ndetse ugakora no kunzogera hejuru, ukajya ubasha nyine kubana natwe umunsi ku munsi wibonera inkuru cyangwa se filime ndetse na comedy tuba twasohoye umunsi ku munsi. Ikintu cya mbere rero nyine cyatuma umugabo azinukwa umugore we burundu ni iki ngiki, ni ukuba nyine umugore afite ibibazo mu myanya myibarukiro ariko uwo mugore akaba atabizi. Iyo ufite ikibazo ku myanya ndangabitsina ni kimwe mu bintu nyine bishobora gutuma umugabo wawe akuzinukwa burundu, kuko ubwo burwayi bushobora guteza ubundi burwayi nko kuba nyine wagira umwuka utari mwiza, ndavuga ahangaha mu gitsina, cyangwa se ukaba wabura burundu ububere, kandi nyine ari kimwe mu byo abagabo bakunda cyane bituma nyine bagira ubushake mu gutera akabariro. Ikintu cya kabiri cyatuma nyine umugabo yazinukwa umugore we burundu ni ukuba udashimishwa n'imibonano mpuzabitsina. Hari abagore benshi usanga ibijyanye n'imibonano mpuzabitsina atari ikintu kibashishikaza. Yanabikora akanabikora nko kuzuza inshingano nk'umugore gusa, bigasa nyine nko kwikiza umugabo. Iki kiri mu byatuma nyine umugabo aguhurwa burundu, kuko nta byishimo umuha na gatoya, ahubwo bikaba byatuma ndetse yanaguca inyuma. Aha abafite ikibazo nk'iki ngiki byaba byiza bagiye babiganiraho n'abagabo babo cyangwa se bakajya no kwa muganga kugira ngo babashe nyine kubona inama zo kwa muganga babagira, kugira ngo nyine icyo kibazo kibashe gukemuka, cyuko cyatuma urugo rwabo rurindimuka burundu. Ikintu cya gatatu turaza kuvuga ahangaha nyine cyatuma umugabo azinukwa umugore we burundu, bikaba byatuma nyine nawe atakigira ubushake, ni isuku nkeya ku mubiri. Buri kintu cyose buriya iyo urebye neza usanga gikenera isuku. Hari abagore benshi birirwa mbese mu kazi, mbese ugasanga ntibisigarize umwanya na mutoya wo kwiyitaho. Burya umugabo uko yagusize iyo ariko agusanze byongera na none gutuma wenda niba yagusize mu mirimo ugasanga gusanze muri iyo mirimo mbese nta kwisukura, biramubabaza cyane, bikaba nyine byanarangira agutaye akigira mu bandi, kuko nyine nawe utabasha kwiyitaho ngo wigirire isuku. Isuku rero ni ikintu cy'ingenzi cyane buri mugore wese akwiye kumenya, cyatuma nyine umugabo akomeza kujya ahora aza agasanga uri mushyashya, mbese ntagusange nk'uko yagusize. Ikindi kintu cya kane turaza kuvuga cyatuma nyine umugore cyangwa ndakuvuga umugabo yazinukwa burundu, nkwibutse ko nyine ibi turi kuvuga ari ibintu byatuma umugabo yazinukwa burundu umugore we. Ikintu cya kane nyine turaza kuvuga ahangaha ni ukugira ibibazo ukabihisha.
ni ibintu bike cyane ushobora gukora ufite ibibazo bikagenda neza mu buzima busanzwe. Nta kintu urebye ushobora gukora ngo kibe cyiza mu gihe ufite ibibazo nyine. Niyo mpamvu rero utakora imibonano mpuzabitsina ufite ibibazo ngo bashimishe, mbese muyikore neza. Ni byiza ko nyine mu gihe waba ufite ibibazo wabiganiriza umukunzi wawe mu rwego rwo kugira ngo nyine urugo rwanyu rugende neza. Ni ukuvuga ngo igihe cyose ufite ikibazo byaba byiza ukiganiriyeho n'umugabo wawe cyangwa se umukunzi wawe, kugira ngo nyine ibyo bibazo yabashe nawe kubimenya, nabimenya abashe kuba nyine yakwifatanya nawe kubikemura. Ni ukuvuga ngo ahangaha uzarewe mu buzima busanzwe, iyo ugiye gukora akazi kariko kose ufite ikibazo ku mutima ndetse nta n'umuntu wagishije inama, icyo kibazo akazi kawe kose ka buri munsi, yaba ucuruza, yaba se ugiye guhinga, yaba se akazi urakora ko mu biro, yaba se akazi runaka urakora ahariho hose, watwara ikinyabiziga se, niba ufite ikibazo mu mutima wawe uko bizagenda kose ntabwo biraza kugenda neza mu gihe nyine ufite icyo kibazo kandi ukabugina amawukazi. Bivuze ngo nyine rero mu buzima busanzwe nta kintu gito wakora ufite ikibazo ku mutima ngo nyine kize kugenda neza. Niyo mpamvu nyine nibi byose tuba tuvuga hano, ntabwo rero wabashogira ubushake cyo gutera akabariro nyine mu gihe ufite ikibazo gikomeye ku mutima wawe. Mwibutse ko ahangaha turimo tureba ibibazo cyangwa se imbogamizi cyangwa se ibintu byose bishobora gutuma umugabo wawe cyangwa se umugabo azinukwa umugore ku buryo bwa burundu, ndetse bikaba byatuma nyine yanagenda cyangwa se yamuca inyuma. Ibi byose tumaze kuvuga ari haruguru rero uko ari ibintu bigira kuri bitanu cyangwa se bine tumaze kuvuga by'ingenzi. Niba ufite ibibazo nk'ibi ngibi byaba byiza nyine uramutse urebye ukuntu wakwicara wowe n'umukunzi cyangwa se wowe n'umugabo wawe mukabiganiraho. Naho mu gihe cyose uzaba umeze utyo ufite ibyo bibazo, ufite izo mbogamizi zose, nyamara umugabo wawe umukunzi wawe atabizi, nyine nibyo bizatuma yashobora kuba yaguca inyuma ndetse akaba yanakuzinduka burundu. Reka none nkomeze ngushimire wowe ukomeza kubana natwe umunsi ku munsi, nkwibutsa ko nyine ibiganiro byacu n'inama zacu zo kuri Bushake TV nagahoraho. Nyine kuri Bushake umuntu wese yagombye kuba afite ubushake, ibyo ukora byose ukabikorana ubushake. Nongere nkwifurize rero gukomeza kugubwa neza mu rugo rwawe, nkwifuriza gukomeza nyine kubana neza n'umukunzi wawe mufite ubushake, ariko mu gihe muzaba mufite ibyo bibazo byose ntabwo muzabasha kubaka urugo rwanyu ngo rukomere. Ngushimire rero warangije gukora subscribe, nkubwira ko nyine ibiganiro byacu aragahoraho n'ubundi ni kuri Bushake TV. Ciao ciao.